Hey guys, mumeze mute? Hano ndi kumwe n'umujeni umeze neza cyane. Mumeze bite? Meze neza. Ah, turi kumwe nande? Muri kumwe na MC The Soft Dancer. Okay, MC The Soft. Iyo bavuze ngo umuntu bamwubitseho urusyo, biba bishatse kuvuga iki? Bamwubitseho urusyo? Yego. Nyine iyo umuntu bamwubitseho urusyo, ni nko kwa kundi nabigereranya nko guhenda umuntu. Kujya kugura ikintu bakaguhenda mu Kinyarwanda, ugahura na mugenzi wawe and then akakubaza ati: "Iki kintu wakiguza angahe?" Kubera ko afite amakuru y'igiciro cyacyo cya nyacyo, yakumva wenda wowe wishyuye menshi, atavuga ngo bakubitseho urusyo. Ese ubundi urusyo uraruzi? Eh, man, ndi mukuru cyane, urusyo ndaruzi. Okay, urusyo ni iki? Urusyo ni ya boro nyine abamere ba kera nyine bajyaga bapfukama bari nko gusya amasaka, reka mbivuge gutyo. Icyo nicyo bita urusyo. Noneho iyo bavuze ngo umuntu bamwubitseho urusyo. Okay guys, namwe nimutubwire muri comment, ese iyo bavuze ngo umuntu bamwubitseho urusyo, biba bishatse kuvuga iki?